Bari gaye wowe narakubari wanga temera ngafere nikundaga rero. Ibintu ngukundira, dore ibintu mubwiye nk'umunyamakuru rega tuma. Dore ikintu cya mbere, turanezerewe, umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero! Ariko nubwo tunezerewe, turashaka yuko tujya mu minsi mikuru, turye Noheli neza, turya akanyama ka burusheti. Rwarutabura yaje gusaba na ba Feza na bandi. Ni nk'uko watsinda Rayon. Njye retour ngomba kuyinyagira. Retour yo ugomba kuyinyagira. Ubu uyu munsi utahanye akanyamuneza, ntabwo noneho mwakongera kuririmba. Confirme, confirme vous. Yego, yes. Bakunzi ba Future TV Rwanda Online, ndabashimiye mwe mudukurikiye muri iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Ndi kubona hano abafande rwose, kubera ko umukino wabahuzaga na Gorilla FC bawutsinze. Ndagira ngo batangire batubwira ukuntu ibintu byifashe. Yes, aya naba nababwiye ngo ndayicyandika, nyitanitse nk'inyanya n'intoryi. Ibyo kumbwira ngo Gorilla, ibyo byo mu misozi birabareba, njye ntabwo bindeba mwana. Urishimye cyane ku buryo Gorilla FC uyikuyeho amanota 3 kubera ni nka Rayon, ni nkaho natsinze. Ni nk'uko watsinda Rayon. Nibibyumva, njye retour ngomba kuyinyagira. Retour yo ugomba kuyinyagira. Ubu uyu munsi utahanye akanyamuneza, ntabwo noneho mwakongera kuririmba. Confirme, confirme vous. Yego, yes. Tangira utubwira, muvandimwe. Vous êtes confirmé. Ibyishimo ufite aho birimo kugana. Ese Korgo, umukapiteni. Uri kapiteni aha, ndi kubibona n'ama Izi ntabwo ari inyoni zanteye ku rutugu. So, ikipe ya APR ni ikipe y'ingabo z'igihugu. So, hari ukuntu dutwara ibikombe bucece bucece. Ariko ni ukuvuga ngo Abanyarwanda ni ikipe y'igihugu. Ariko ubaye ubwiye Umunyarwanda ngo gahunda twaje ni kwa kundi. Wenda abareyo, abamukura n'abayovu bahunga igihugu. Igikombe tugitwara bucece bucece. Ubu tugezemo amanota 30. 4. Niyo mufite. Tubitsemo amanota 4. So ariko noneho twebwe ikipe ya APR tumenyereye igikombe kandi tumenyereye intsinzi, sibyo? Ahubwo turamushishikariza kuba twatsinda na match yo tuzabona n'Amagaju Butare dushwanyaguza. Amagaju azatwakira i Butare, sibyo? Njye gikombe national, nshimishwa no kubona twatsinze, kuko irange rirambye, sibyo? Rirange kwisiga birahenda, muriga gusakuza ziriya ngoma bomba zishwanyagura hakurya, nitwe tuzimomora tugira gute, sibyo? Projet courage kabisa nka gikombe. Kandi afande ndamushimira, ejo yatuyoboye neza afande, sibyo? Yatuyoboye neza. Rero tabwe nararakubwiye, ayi wowe, cyangwa utabwe nararakubwiye, ayi wowe, narakubwiye wanga kwemera. Uriya yabaye agatuma ngiye gikona international, gacuma gikona, urumva gikona buriya ibyo avuze international. None umuyobozi wacu twebwe turamwubaha, urabonye ko ngewe mwubaha, ubonye ukuntu abantu bamuvugiramo bazana hu, ariko ngewe gacuma, ngewe foroje anakoze umuti ndagaza, nimba turi barya inyama, nimba turi ry'ibishyimbo, igitonore cyaneze foroje. Ikintu mushakira ikintu, nashake ikipe ya mbere, ntahindure. Bafande turabakunda, bafande turabakunda. None ko numvaga muri kuvugamo Rayon kandi atari yo mwakinnye? Isuka n'agatebo, Rayon Sports, Gorilla ni Rayon Sports. Rero utabwirwa narabari gaye wowe, narakubari wanga temera ngafere nikundaga. Rero ibintu ngukundira, dore ibintu mubwiye nk'umunyamakuru rega tuma. Dore ikintu cya mbere, turanezerewe, umunezero, mbega umunezero, mbega umunezero! Ariko nubwo tunezerewe, turashaka yuko tujya Tujya mu minsi mikuru turye Noheli neza, turya akanyama ka burusheti. Rwarutabura yaje gusaba na ba Feza n'abandi bayifana Gorilla. Fata ku mavuta ukuntu yavuze amagambo. Twagiye Nyagatare amagambo yavuze ngo nga Feza yatsinze. Ariko arazitsinze ariko cyane. Nta nubwo dutsinze twebwe turanganya. Fata ku mavuta natsinze cyane. Ahubwo twebwe turi abambere. Nanjye Gacuma kinashishikara. Christian ni umukino. Ba Shayibobo ntabazanemo. Benjamin ntamuzanemo. Ni abana bacu twazanye. Okay, urakoze cyane. Ye nkanjye Gacuma rero nka studio ndabasabye kubona umunsi.